Iyi mashini mureba mfite ni flash thermometer. Nagiye kuyikora COVID itangiye kuza cyaka buryo kinarwanya COVID-19 muri iki gihugu cy'u Rwanda. Nkora ubushakashatsi mu gukora iyi flash thermometer ariko ifite ikoranye ubuhanga buhambaye kurusha izisanzwe ziriho. Nayikozeho igihe kitari gito cyane. Izi device ni amarobo nakoze ashobora gukora imirimo isanzwe ikorwa n'izindi modoka zisanzwe hatitaye ngo umushoferi uyifite ayirimo. Sofia Rwanda atse umuriro. Ikiriho rero twasaba leta nizo nibyo bigo bibi biri mu nshingano zabo no kubanza kwegeranya abo bantu akaba ati umuntu ufite impano nkuko tuvuga ngo dufite ikipe y'umupira y'igihugu hagakwiye kuvuga ngo hirya no hino izo mpano zikusa. Uruzi ko mu Rwanda hari abana bafite inzozi zo gukora imodoka kandi bari mu nzira zo kuzikabya. Wabasaba uruzi ko ubuhaje ikoranabuhanga ryagufasha guteka wibereye mu kazi ukajya ukurikirana uko byifashe mu gikoni wawe wifashishije telefone yawe. Ushobora kumva ari ibikabyo ariko nugera mu kigo TH3 Innovation Center uzabyibonera. Nubwo inkuru mbarira nituba twakugereye ku Ruyenzi mu murenge wa Runda ho mu karere ka Kamonyi aho iki kigo gikorera. Maze tumurikirwa impano zitandukanye kandi zitangaje. Aba ni bamwe mu bakiri bato batweretse ibyo bakoze bitangaje kandi biri ku rwego rushimishije. Nitwa Alphonse Nyandwi guturuka mu karere ka Muhanga murenge wa Nyamabuye. Iyi mashini mureba mfite ni flash thermometer. Flash thermometer nayitana nagiye kuyikora COVID itangiye kuza cyaka buryo kinarwanya COVID-19 muri iki gihugu cy'u Rwanda. Nkora ubushakashatsi mu gukora iyi flash thermometer ariko ifite ikoranye ubuhanga buhambaye kurusha izisanzwe ziriho. Iyi flash thermometer mureba nayikozeho igihe kitari gito cyane ariko kubera inyota n'umuhate nari mfiteho kurwanya nabitekerezaga amanywa nijoro. Ukuntu ikora rero ifite imirimo myinshi ikorera muri yo kandi mu gihe kimwe. Iyo ubwayo iragupima ikakwereka ibisubizo ku gascreen gato ureba ibifite. Yamara kukwereka ibisubizo ufite niba uri muzima iraka itara ry'icyatsi. Niba ufite ikibazo cy'umuriro mwinshi yaka itara ry'umutuku. Iyo hatse itara ry'umutuku iyo ubwayo igisakuza kuko ibireba hari ikibazo kirimo. Yamara gusakuza ako kanya direct igahita ihamagara inzego zishinzwe kwakira ibibazo by'iyo mashine bakaza kukugeraho. Ikindi kintu cya mbere ikora iyo irareportinga itanga raporo y'abantu yakoreye ikora yonyine nta muntu yikoresha igatanga byose yagiye ikora umuntu wayiciye imbere wese ikanotifya no kuri telefone ikamwereka ukuntu gahunda zose zimeze. Asigaye wakenera kureba abantu yakoreye umunsi wose ku mugoroba ikaguhereza raporo nk'umuntu ushinzwe gukontrola iyo mashini. Abo bantu boherezaho cyangwa se abo bantu iha ubutumwa ni nk'abandi abantu ihereza ubutumwa ni umuntu navuga ngo ni nka admin wayo. Iwe itimwereza si ngombwa ngo abe ari aho hafi niyo yaba ari mu yandi mahanga niyo yaba ari kundi mugabane abona mesaje ibipimo iri gufata muri ako kanya n'ipimye umuntu irahita itanga ubutumwa kuri telefone yuyishinzwe imwereka ati pimye umuntu. Kandi ikindi kintu gitangaje iyo ipimye umuntu ufite ikibazo iyo muri raporo itanga ihindura ibara ry'ukuntu byanditse. Hanyuma wenda wavuze ko wayiteguye cyangwa se wayitekerejeho kugira ngo ibe yafasha mu kurinda uburwayi wenda COVID niyo ndwara tuzi ko bapimaga umuriro ariko hari n'izindi zishobora kwifashishwa. Wateguye ko nk'ibigo nderabuzima cyangwa amavuriro byayikoresha gute kugira ngo ibe yafasha mu gukemura icyo kibazo? Iyi ngiyi ntabwo case study cyangwa se inkumbero yayo ari iyo kurwanya COVID. Yari yo gukora bimwe byakwifashishwa mu buvuzi ariko intandaro cyangwa se intangiro yabo bibereye hariya.
ariko ibiki ni ikintu kifashishwa mu buvuzi kwa muganga hari hose mu nganda gupima amatemperature nabwo ndayihindura ego nawo nkaba nkayishyiramo bakayikoresha ariko mu buvuzi muri rusange nikora icyuma cy'ikoranabuhanga nk'iki munakirebye aravuga ngo uyu muntu nyandwi w'imuhanga yego ibyuma yakoresheje bikuye hehe kuko turabona ibikigize n'ibyuma nyine navuga ngo umuntu yavuga ko bitakorewe mu Rwanda yego nibyo koko ibyuma bigikora cyangwa ibikoresho bigikora byose ntago bya bikorerwa mu Rwanda ariko wowe mu ntekerezo uratekereza ukavuga ati kintu ngiye kugikora gute nzifashisha ibiki nkikora ukicara ukabidesigninga mu mutwe ukabirangiriza mu mutwe ukanayikoresha mu mutwe ariko wamara kwikoresha ukavuga ati noneho reka njye gushaka ibikoresho bwa mbere nakoze igishushanyo ntangira kwiga uburyo kinakora imashine cyangwa se ndeba uburyo nayigeraho nakoze nka formule cyangwa se igishushanyo mbonera cy'ukuntu izagikora bitantekereza gukora iyi PCB iyi plaquette cyangwa motherboard urabona ni made in Rwanda muhanga biragaragara biriho maze kuyishushanya icyo nakoze kuko nta bushobozi nari mfite nohereje igishushanyo mu Bushinwa baramprintingira kuko nta mashini nari mfite zibiprinting mu yandi magambo iki tubona cya printingiye mu Bushinwa ariko design yacyo n'imikorere yacyo ni wowe wibahaye ni njye wayibahaye no kuvuga ngo nabahaye formule bara printinga gusa barazana ubusanzwe wize ibintu bya elektronike oya nize computer science elektronike nyifataho short courses ku ruhande ariko nyikunda cyane ku rwego rwo hejuru nagiye muri RSB kwa kubuziranenge nabwo bampa challenge nyinshi ndabihindura ibyo banegetse ndabikora nabo barandikomanda njya muri FDA ngezeyo naho bampa challenge bansaba ko nagira touch screen nabwo hari akandi ga touch screen nari mfite ndimo gukoraho test kureba ukuntu nagira touch yose atari practical mu buzima nzahinduramo byinshi n'ikoranabuhanga ryanjye njye nzaca ba bantu bafata turiya termometre bagupima bashobora kuba ari bo yenda bashobora ko agupima kwegereye kandi yigufatira kure bishoboka kandi nta n'umuntu ubuyikoresha urahanyura gusa ikabikora ubwo nzarimita indwara zishobora gutezwa cyangwa zishobora kwanduzwa n'abantu muri ubwo buryo icyo nzakirimita kizanashiraho burundu nitwa Uwimana Dudu nkaba ndi umunyarwanda komoka mu karere ka Rusizi umurenge wa Gitambi akagari ka Mashesha mudugudu wa Kankoba iyi device wakoze bitabyayo bo murakoze cyane nabwo izi device ni mu bwoko ni amarobo nakoze ashobora gukora imirimo isanzwe ikorwa n'izindi modoka zisanzwe ariko njyaga akarusho cyangwa ikintu nshaka gukora ni ubwoko bw'irobo aho ishobora gukora imirimo itandukanye hatitaye ngo umushoferi uyifite ayirimo cyangwa se ari impande yayo ashobora kuyikora mu buryo buri wirelessly cyangwa mu buryo buri otomatike haba yakoresha bluetooth cyangwa telefoni isanzwe ngendanwa wenda wadusobanurira nk'akazi yakora kuko uravuga uti ishobora kuyifashisha igakora akazi gasanzwe gakorwa n'izindi mashini ndabona imwe ifite forme y'imodoka isanzwe ikamyo indi ifite forme ya katapira bikora gute nk'uko mubibona iyi ni robo y'imodoka ni ikamyo cyangwa se nk'uko tuzimenyeye mu buzima busanzwe ngo ibeni iyi ni ibeni ishobora gutwara imizigo haba iy'ubucuruzi cyangwa se y'ubwubatsi cyangwa imizigo mbega muri rusange noneho ikaba ifite ubushobozi cyangwa ifite ubuhangange bwo gutwarwa n'umuntu uyirimo cyangwa atayirimo cyangwa atari na hafi yayo uburyo ashobora kuba ari nka hano i Kigali akayitumira Rusizi ikagenda yonyine
igakora ibyo yateganyije kujya gukorayo ndetse ikongera kagaruka adahari cyangwa atari impande yayo. Ya kandi kubona ni gatoya, wenda ufite n'ubushobozi bwo kwakora inini ifite ubushobozi bwisumbuyeho nk'uko mubimbajije. Izi ni sample ebyiri mbashije kugira ngo wenda nereke abanyarwanda cyangwa abadukurikira bose. Ni irobe ebyiri ngerageje kuzana ntoya za sample, ariko gufatanya hamwe na TH Free ndakeka tuzakorera hamwe tugakora nini nk'uko ibitekerezo byanjye mbifite muri njye. Mfite igitekerezo cyo kuzakora nini yatwara imizigo nk'izi modoka zisanzwe ziri hanze ziri gukora. Umuntu yakwibaza ngo ibi bintu wabikoze cyangwa se wabishyize mu bikorwa mu gihe kingana gute? Mbo nk'iyi modoka nayikoze mu gihe kingana n'amezi abiri. Kubitekerezaho nari nasanzwe nari mbifite mu bitekerezo, ahubwo kuyikora gutya ikabigeze hano byantwaye igihe kingana n'amezi abiri. Iriya mashini yoho ukwezi ntago kuranageramo, kuko yo ntirangira neza, ndacyari kuyihereza ibikoresho bifatika kugira ngo bihuze n'intekerezo mfite. Ariko gahunda mfite ni uko igomba kumara uku kwezi kwa karindwi, ngomba gutangira ukwezi kwa karindwi byombi biri gukora fresh. Hamwe no gukorera hamwe na THF twese tubizagerwaho. Hanyuma umuntu yakwibaza ngo ibi ngibi urimo gukora cyangwa se umaze gukora, hari izindi nzozi uvuga uti hari ibindi birenze ibi ngibi ntekereza kuzakora, hanyuma uhita unabijyanisha no kudusobanurira ikigo TH3 cyo kibigufashamo iki cyangwa se cyagufasha iki kugira ngo ibi byose bigereho? Mbo murakoze. TH3 ntago tumaranye igihe kirekire, ahubwo aho majiriye kukimenya niho ngira ngo nze dufatanyirize hamwe, haba mu bitekerezo no mu mikoranire kizima yuko mfite sample y'ibyo ngiye maze gukora. Ndagira ngo dufatanyirize hamwe, haba twebwe tuhari n'abazabasha kuza kutwiyunga cyangwa tugafatanyiriza hamwe dukore ibintu bifatika byagira akamaro kugira ngo ibitekerezo byanjye nanjye bijye kugira kubanda nyamwisha akamaro. Nk'uko nabibabwiye kare, iyi ni sample yubatswe mu tuntu tudakomeye nk'uko mubivuze, ariko turagerageza gukomera kuri uru rwego kariho, kuko iyi robo yanjye y'imodoka ifite ubushobozi bwo gutwara ibiro bitanu, ikabitwara mu gihe kingana na kilometero yose. Ibiro bitanu irabitwara, haba kugenda imbere cyangwa kubisubirana inyuma no kubikatana aho washaka gukata, byose irabikora muri kuri ibyo biro bitanu. Ni mu rwego rw'uko nimara kubona ubushobozi n'abo twabifatanye, nzakora inini ifite ubushobozi bw'uko yatwara guhera kuri toni eshanu kuzamuka. Iyi sample yanjye mfite nyiha komande nkoresheje telekomande, ariko iyi sample ifite ubungubu kano kanya ifite ubushobozi bwo gukoresha telekomande mu gihe ngiye nteganya ko, kandi bizanagerwaho si uguteganya gutyo gusa, izaba ifite kontorore mu buryo butatu: manuele, automatique na wireless. Manuele ni mu buryo bwa telekomande cyangwa se telefone isanzwe, noneho wireless ni uburyo ki ushobora kuba uri kuri internet ukontorora imikorere yayo ukamenya ngo igeze ihuye na pane runaka, kwa kundi ushobora kuba umushoferi agera pane agahamagara umukanishi yikayita ibikubwira ngo imodoka yanjye igize pane iri kuri internet. Mbo mu bitekerezo nagiye nunguka hanze kugeza n'aka kanya hamwe na TH Free ibitekerezo, ikintu izi robo zanjye zije guhindura muri sosiyete, hari abantu babana n'ubumuga hano hanze bahezwa ku murimo runaka. Hari nk'igihe umuntu aba afite ubumuga bwo kutagenda neza, ariko afite ubumenyi n'ubushobozi mu mutwe bwo gutwara ikinyabiziga, ariko akaba afite ubumuga bwo kutagenda neza, uburyo ki amaguru yiwe akora neza, akaba atatwara iyo modoka. Ariko izi robo zanjye zije gukemura icyo kibazo, uburyo wa muntu ufite ibyo bitekerezo uvana n'ubumuga bwo kutagenda neza azaba afite ubushobozi bwo gutwara iyi modoka yanjye cyangwa iyi mashini yanjye. Nitwiza Imana Mandisami, mfite imyaka 14. Nkaba ndi umwe mu ikipe yafashije gukora ino Sofiya Rwanda, ikaba yifashishwa mu guteka kandi ukaba wayikoresha utayegereye, kuko ikoreshwa na resi cyangwa n'ijwi ry'umuntu. Ijwi ry'umuntu ubwo ni ukuvuga gute? Ushobora kuyibwira ikintu ikora? Ushobora kuyibwira ikintu ikora, ukayibwira uti akawatsa umuriro, ikawatsa, wayibwira ngo niwuzimye, ikawuzimya,
kandi niyo umuriro uri gupfa ubusa irabikubwira. Ubwo umuriro uri gupfa ubusa ubwo ni gaze, iyo gaze wenda iri ku irimo nyine irashira wenda nta kintu itetse. Ndabwira bikubwira. Ubwo umuntu yakwibaza ngo yakoreshwa nka gute, yakoreshwa wenda umuntu ashaka guteka ata ahugiye mu bindi, yakoreshwa gute? Wenda kumwe abantu bibana mu nzu wayigura ukajya ku kazi, wenda byagera nk'amasaha y'ikigoroba ukayibwira uti ngiye gutaha nsanga ibiryo byahiye. Iki ngiki ni igice kimwe mu bice byayo, hari n'ibindi bice bindi byayo bishinzwe guterura amasafuriya bikamenya niba ibiryo byahiye bikabikuraho kujya wenda bidashirira. Aravuze ngo urayibwira. Ibwira gute? Kambereka ukuntu wabigenza. Sofiya Rwanda atsa umuriro. Yewe Sofiya Rwanda, ndabamenyesha ko umuriro ushimishije. Gutyo ndabona irimo iraka, ubundi ikavuga ngo njyewe Sofiya Rwanda ndabamenyesha ko umuriro uzimije. Ni ukubera iki? Ne, iyo umuriro ubundi nanone yakoreshwa n'abantu bafite nk'ubumuga bwo kutabona. Ukayibwira uti Sofiya Rwanda atsa umuriro, ikawatsa ugaterekaho ibiryo byamara gushya za robo zindi zikabikuraho, mu gihe zitarashyiraho ibindi ikabikubwira ati njyewe Sofiya Rwanda ndabamenyesha ko umuriro uri gushya ntacyo netse. Ukaba uyibwira ati nzime, mu gihe yarangije gushyiraho ibiryo ikabyumva ko bateretseho isafuriya ikavuga ati ngiye Sofiya Rwanda umuriro urazimije, ukayibwira uti yatsa undi igatangira igateka. N'undi muntu avuze yamwumva? Ubanza kurishyira muri porogaramu. Umuntu kumwe abantu bigana amajwi, umuntu yiganye ijwi ryawe ntabwo yayibwira ngo yumve. Umusore witwa Cita yigana amajwi y'abantu benshi, aje akavuga ngo ashobora kumwitiranya nawe. Mwape. Ongera ugira ikintu uvuga turebe. Sofiya Rwanda atsa umuriro. Bigaragara ko wenda yewe Sofiya Rwanda ndabamenyesha ko umuriro ushimishije. Ibiganiro rero muganira mu Kinyarwanda, umuntu ashobora kwigira no mu Cyongereza no mu Giswahili ikabyumva cyangwa ubu ngubu iri mu Kinyarwanda, ariko mu gihe uyiguze biterwa n'ururimi ukoresha ubishyira muri porogaramu ukazamubasha kumvikana. Mu yandi magambo ijwi igisobanuro cyaryo niwe uyiporogaramamo. Biterwa icyo gihe uyohereza mesaje ukoresha telefoni ifite apulikasiyo yayo ni kuyakisesinga. Iyi mashini yitwa promotion machine, ikaba ikora mu buryo bwo guhagararira nk'umuntu wa Bralirwa, hari ukuntu abantu wa Bralirwa baza kuba batanga promosiyo mu tubari tugiye dutandukanye cyangwa mu mahoteli. Iyi mashini yo irabikora kandi ikabikora yonyine n'uwo muntu adahari. Wenda watwerekaho nka gatoya, ndabona ifite utuntu dutandukanye turiho imipfundikizo igaragaza buri kinyobwa cya Bralirwa n'imbere hariya, turiya dukora gute? Kuvuga ngo iyi mashini ifite ibyiciro bigiye bitandukanye byinshi, hari amabuto ashinzwe gukupa imwe mu mabuto y'aha ngaha, buri buto yose iriho izina ry'ikinyobwa cya Bralirwa, hariho za Kriste tonike, harimo za Mitsingi, za Amusiteri, za Henikeni, ibinyobwa byose bya Bralirwa biriho kuri aya mabuto. Ubwo rero izi buto zindi zo hasi zo zishinzwe kuvuga ngo uyu munsi ntabwo turi butange iyi poromosiyo yenda ya Henikeni cyangwa ya Coca-Cola, ukayikupa hagasigara iri butangire poromosiyo. Umukiriya rero araza we akavuga ati yenda poromosiyo zihariye na ni ya Amusiteri na Primusi, akagura ya Amusiteri cyangwa akagura ya Primusi, agakanda kuri buto y'icyo kinyobwa cyatangiye poromosiyo. Noneho iyi mashini irareba niba ukanze kuri Amusiteri, noneho iyi mashini nayo ikaza kwikarika kuri Amusiteri, ubwo biba ngombwa yuko ubonye poromosiyo bakakongera irindi cupa. Umuntu yakwibaza ngo nk'iyi yaje wenda yakemura nk'ikihe kibazo? Ikibazo yagombaga gukemura, hari amakuru atandukanye Bralirwa ibikeneye ku bakiriya bayo. Ikindi ni uko
twaje gusanga dusanga yuko abantu benshi burubiruko hari genda tugenda tugakora ibintu tugira ngo tugaragaze nda ibintu twe tuzi ariko twe twafashe ingamba yuko tugomba kwegera bino bigo bigiye bikomeye kugira ngo tubyereke ibyabo byarira inyungu n'urwo rubyiruko rubone inyungu bitewe n'inyungu iba yabonetse ku bintu baba bahanze ubwo rero kije gukemura no kuvuga nk'abandi bashobora kuza bashaka iyo promotion burarirwayo ikuba kabiri amafaranga agomba kubona kuko nibuzi ko ugiye kunywera ahantu ziko washaka kugura ikinyobwa cy'ubuntu urasaba ko ushaka kugura ibinyobwa byinshi kugira ngo uze guprofitere kwa buri kinyobwa cy'ubuntu mwari magambo n'indi company icuruza ibindi binyobwa cyangwa se ibindi bicuruzwa ishobora kwifashisha mukayikorera igikoresho nk'iki gishobora kubaha washaka gukoresha muri promotion bitewe wenda n'ibyo bakora nukuvuga ngo iki kigo uko kikoze wazana igitekerezo noneho hakaba ngombwa yuko twe twicara tukavuga ngo icyo gitekerezo wagize cyajya mu bikorwa gute kuko ikintu cyose kiri mu mutwe w'umuntu ashoboye gupanga mu mutwe w'umuntu kikajyamo no kuri tere kiba gishoboka kaba kiriya bimwe mu bikorwa Brian yagiye ikora mu Rwanda igenda ibyerekana ku buryo bituma umukiriya ataruha cyangwa ngo usange yabaye yananiwe kuko abakomeza agenda ari ibintu bigiye bitandukanye kandi na burarirwa yamamaza muri macyo ubwo iki cyuma aho kiri niba ari mu kabari hakemura ikibazo cya promotion n'icyo kwidagadura icyarimwe ikoranabuhanga ririmo ni ukuvuga ngo iki kintu iyo kimaze kubona nk'uwo muntu utomboye gifata amakuru kikayohereza kuri burarirwa ku buryo burarirwa imenya ngo akabari karimo imashini yenda 001 kitwa gutya ubwo gatanze iyo poromosiyo ku buryo burarirwa yo ibimenya kuko utubari tuba tugiye dutandukanye ariko buri yose buri kimwe cyose kiba kigiye gifite kode yacyo ku buryo burarirwa imenya aho batangiye icyo kintu iyo poromosiyo iki kigo ukuntu gikora ni ukuvuga cyo kigira ibitekerezo kuko gishinzwe gikora mu bintu bitatu ibitekerezo ubumenyi n'impano twe twaratekereje turabona ngo turashaka gukorana n'amakampani agiye atandukanye kandi akomeye turabona ngo reka twerekeze ibyerekezo byacu kuri amakampani cyangwa ku gihugu cyangwa ku bindi bigo bigiye bikomeye iki rero ni igitekerezo cyacu ntabwo ari umuntu wigeze ikiduha iyi ngiyi turabona handitseho ko ari mobile sauna steam ikora iki ikora gute iki gikoresho ni sauna ushobora kugendana ukaba ushobora kuyifunga n'iwawe muri dushe iyi sauna rero ukuntu ikora ni ukuvuga ngo urugendo ukayisitara muri dushe yarangiza ifite ishyiga ryayo bikorana rishobora kuba riri inyuma y'inzu muri metero yaba 50 yaba 30 yaba zingahe iyo ugakoresha telefone ni ukuvuga ngo niba ugiye kuva ahantu wowe uriyenda muri biro cyangwa ku kazi habura nk'iminota 30 ngo uyigereho ushobora kuyibwirira kure kuri telefone noneho warangiza ukaza usangayo yashyushye mu gihe wamaze kuyikomanda ubwo no kwizimya bize gusaba ko ukoresha ya telefone no kwizimya ukoresha ya telefone iyo wenda muri kwibaza ngo sauna yo mu rugo yaje gukemura icyo kibazo sauna yo mu rugo ubundi sauna umumara imaze ni nka siporo ariko siporo ukorera ahantu hamwe wicaye ni ukuvuga ngo ibintu ikora ni byinshi cyane harimo kuba yavura amavunane ku bantu batagira ibitotsi irabitanga ku bantu bafite uruhu yenda rushobora kuba rurwaye uduheri iradukiza ku bantu bashobora kuba barwaye yenda inkorora cyangwa badahumeka neza ibyo bintu irabikora ikabikiza sauna rero nayo ubwayo ni umuti ni siporo umuntu akora yicaye ahantu hamwe mu gushaka kandi kumenya byinshi kuri iki kigo twaganiriye n'umuyobozi wacyo wanagishinze aduhishurira byinshi mu byo bakoze ndetse n'ibyo bateganya kuzakora mu minsi iri imbere banyita nyirinkindi wizeye imana clement iki kigo cyitwa TH3 cyangwa TH3 kikaba mu bisobanuro byacyo ari turashoboye hahujwe ibitekerezo ubumenyi n'impano ni cyo ubwo gatatu bivuze gatatu karavuga ibitekerezo ubumenyi n'impano icyatekerejwe gute iki kigo cyatangiye ryari nyuma yo kuba ndagiye nkora ubushakashatsi cyangwa nkora igerageza ku tuntu tujye dutandukanye nkiri mutoya naje gusanga nsanga hari ukuntu ujyana akantu ariko ugasanga bugashyiriye ntabwo bahagaye agaciro nk'agaciro wagahaye wowe ugatekerezaho asanga byagutwaye umwanya munini ariko ubu byeretse akagufata nk'aho uri imburamukoro cyangwa
uri umuntu udashobotse ubwo nkura nibyo bintu biza kuba ngombwa ko mvuga ngo ikitekerezo nagize cyangwa kuvuga ngo icyifuzo cyanjye nuko ndamutse mbonye ubushobozi nazakora ikigo gishinzwe gufata aba bantu bafite impano zigiye zitandukanye tukaba habaho kubegeranya kugira ngo bakore ibintu birambye kandi bikomeye nk'aba bantu bose bari muri iki kigo mubona na gute uramenyesha cyangwa se ufite impano aragusanga cyangwa umanyaho umwana ufite impano ari ukamusangaye kubera ko ikigo kitaratangira neza ijana ku ijana turi kwiyubaka ariko za social media iyo umuntu aramutse abonye umuntu akabona contact ze aramutelefona akamwibwira akamubwira ko turi gushaka kugira ngo twegeranye abo bantu bose dukora ibintu bifatika kuko byagiye bigaragara yuko hirya no hino ku isi mu bantu bagiye bakora ibintu bitandukanye usanga ari uko begeranije izo mpano zabo abankurugero buriya nk'imodoka umuntu ukora ibirahuri by'imodoka si ukora intebe zayo ukora intebe zayo ntago ari ukora moteri ukora moteri si ukora amapine ukoze amapine si ukora essence bose baraza bagiye batandukanye buri wese akavuga icyo ashoboye yarangiza bakabyegeranya bikabyara ikintu gifite ireme cyangwa ikintu gikomeye akari muri urwego rero muri iki kigo twifuza ko impano ziri hirya no hino hari ziri gupfa ubusa zidafitiye n'abanyirazo akamaro tugomba kuzegeranya buri wese akamenya urwego arimo icyo ashoboye noneho icyo ashoboye kigahura n'ikindi n'undi nawe ashoboye bikabyara ikintu cyaba gifite ireme cyangwa ikintu cyaba gifite umumaro sosiyete n'igihugu muri rusange ibi bintu warabyo nyine iyi nyubako hakareba ibikoresho birimo hariya ibintu by'amafaranga menshi ibintu nk'umuyobozi iki kigo hari ahandi hantu uvuga uti mfite inkunga imfasha kugira ngo ibi bintu bikorwe cyangwa byose byishakaho ni ukuvuga nababwiye ko iki gitekerezo cyatangiye kera umuntu akiri umwana ni ukuvuga ngo ubushobozi ni ubw'umuntu ni ubwo ngenda nishakamo ariko mvuga yuko uko byagenda kose nituramutse kabayeho kwegerana kw'abandi bantu twese nk'abanyempano n'ubundi bizaba bigirira ni ikigo kigomba kugirira umumaro urubyiruko rutandukanye kuko burya iyo wishyizemo ikintu ukaba ugikunze burya habaho n'Imana iragushoboza bikaba rero byaratangiye kera kimaze igihe kinini kigenda cyubakwa gake gakeya ariko kibaye kimaze kugera ku rwego nkuru nguru rushimishije ariko kinakomeza no kwiyubaka umuntu yakwibaza ngo ibikorwa byiza nk'ibi ngibi mukora dufite inzego ziteza imbere ubumenyingiro no kubyaza impano cyane cyane abakiri bato nk'abantu bazaba barwandirira igihugu mu bintu bitandukanye mu gihe kizaza hari ibigo cyangwa se za minisiteri mwe mwatangira kugirana ibiganiro by'imikoranire twatangiye kugenda tuzandikira zigiye zitandukanye ubwo dutegereje ko zizadusubiza tugenda tunazereka ibikorwa bimwe na bimwe tugenda dufite turateganya kugenda zizadusubiza twarangiza tukagirana n'imikoranire kandi turabasezeranya yuko iki kigo nk'uko kitwa turashoboye hirya no hino abanyarwanda barashoboye ariko usanga impano zigenda ziteshwa agaciro bitewe n'uko iyo wigize nyamwigendaho umuntu ugasanga nyine akoze akantu muri karitsiye barakabona nk'ikintu cy'igikinisho kandi kitagombye kuba igikinisho cyagombye gufatwa nk'ikintu gikomeye kibaye kiramutse gihuye n'ibindi bintu ku buryo twihuza tukabyara ibintu bifite imbaraga icyo nabwira nanone urubyiruko cyangwa abandi bantu bafite impano nuko gukora akantu kawe wenyine ntacyo bimara ahubwo byakwiye ko twishyira hamwe n'izo minisiteri zije kudusura cyangwa zije kutureba zigasanga dufite ibintu bifite ireme ndaba nk'urugero nka biriya bikoresho mugiye mubona hariya yenda nka ririya shyiga rya gaze cyangwa iriya robo iteka byahuriweho n'abantu barenga 13 nk'akavuga ati genzi ukuntu nakwatsa undi ati zigenzi ukuntu najya na robo yafata isafuriya undi ati jyewe nzi ukuntu nasudira akantu ku buryo kaba gafinyoye undi ati jyewe nzi ukuntu aka kantu ngiye gukora design yako undi ati nzi gutera irange twese barahuye abantu barenga 13 bakora akantu kandi bakora akantu gafite ireme mu byo mumaze gukora hari ibyo mwari mwatangira kubonera nk'abantu babikeneye kugira ngo bikemure ibibazo byabo by'ubuzima bwa buri munsi babe batangira kubikoresha abantu benshi barabisaba ariko turashaka kugira ngo tubane tubifinyore
abonye ko nka ririya shyiga rya gaze ya yaka bababwiye ko hari ikindi cya robo kitari cyazaho giterura amasafuriya gishyiraho impamvu tutanakerekanye nuko kiracyajagaraye kukereka abantu ngo kigenda ahagaragara kandi kitarakorerwa housing yacyo nziza ntago byaba ari byiza kuba gikora kirakora ariko kukerekana kitararangiza ngo umuntu akoreye housing nziza ntago byakunda ntago byaba ari bizima muratekereza ko baturetse ibintu byinshi yaba iyo sauna yaba iryoshyi bara buryo bwo guteka yazaba zirakatapiras muratekereza ko umuntu wakenera kubigura yajya bitwara yishyuye amafaranga na gute ntago turashaka gukora irindi shami hari indi shami rishinzwe yenda kuba ryagurisha ibindi bintu byakorewe muri kino kigo ni nabyo ngo turi gukora ahangaha ikintu twarimo twibandaho n'ukurira ngo se ubushakashatsi hano mu Rwanda birashoboka hari abantu bafite impano kuko y'ibintu bishobora kujya ku isoko ibyo rero twaje gusanga tubona birashoboka ubu rero tugiye kujya mu yindi process yo kugira ngo dushobore kuba twareba ngo igiciro cyacyo ni iki ngiki birahenze se tugabanyemo iki twabigenza gute tukanegera n'abandi bantu bafite mu nshingano ku buryo ibintu byoroha no kubona ibintu biturutse hirya no hino nabyo biragorana ariko igihe tuzaba twibumbiye hamwe n'izo ministeri zifite mu nshingano zabyo tukaba twishyize hamwe n'ibyo bintu bikaboneka mu buryo bworoshye twabishyira hanze kandi bikagurwa kumenyekanisha ibikorwa bikorewe mu gihugu bikozwe n'abenegihugu akenshi biteza imbere igihugu muri rusange nayo mpamvu mu bihugu bitandukanye birimo inganda n'ibindi bintu by'udushya usanga inzego za leta zibishyigikira kugira ngo nyine bateze imbere izo mpano ariko n'abikorera bavuga bati dushaka gushyigikira igikorwa nk'akiriya kuko natwe igihugu ni icyacu niki musaba urwego rwa leta urwo ari rwo rwose rwumva ko biri mu nshingano ndetse n'abikorera batandukanye kugira ngo iki gikorwa inzozi zanyu zizakomeze kugenda zibimpamo ikintu dusaba cyambere ni ukwemera ko muri izo nzego zose yaba igihugu yaba n'abandi kwemera ko hari ubutunzi bw'igihugu buri mu mitwe y'abantu buri gupfusa kandi byagombye kuba bwakwegeranywa bukabyazwa umusaruro hirya no hino hari ubutunzi bwinshi cyane buri mu mitwe y'abantu urebye mu mpano bugomba kwegeranywa icyo ni kimwe ikindi nuko ibihugu byose mubona byateye imbere byagiye bitezwe imbere n'ibintu biri mu mitwe y'abanyagihugu babo kuko niba iterambere ryaho tugura amamodoka avuye hirya no hino ibyo ni ibitekerezo by'ibyo bihugu turi kugura twakwiye rero ko natwe icya mbere dushaka ntagaruka kuvuga ngo ni amafaranga ahubwo ni ukwemera yuko hirya no hino hari imitungo hari ubutunzi bw'igihugu buri gupfusa byarangiza hakabaho ingamba zo kugira ngo ubwo butunzi bwegeranywe n'umara kwegeranywa bubyazwe umusaruro ari umwana w'imyaka 14 ngamumenye mute yaje basanga mwaramushatse ndabonye arimo kutwereka ibintu kiriya robo iteka mbona ari ibintu bitari kuko abana bangana nawe ntabwo basanzwe bakora ibintu nka biri uriya mwana we icyo umuntu yamuvugaho nuko yabonye se agenda bikorana warabikunda bituma agenda nawe ni umwana wanje abona isara bikunda nawe atangira kugenda byinjiramo hari ama video menshi agiye ari hirya no hino nawe ari kugenda aterateranya ibindi kandi turamushimira ko yadufashije hari igihe ibitekerezo ntabwo bigombera ngo umuntu afite imyaka ingiyi ni mukuru afite imyaka myinshi cyangwa mikeya umuntu agira igitekerezo kuko nawe niwe wavuze ati ni gute umuntu adashobora kuba yateka ari kure ugasanga igitekerezo kiraje yenda kivuzwe n'umwana ariko ugatangira nawe kugitekereza uri umuntu mukuru yagize uruhare runini cyane mu kuba rirashyiga rishobora kuba waryatse uri kure ubundi se hari ukuntu bayibwiraga bati sofia atse umuriro waza akavuga ati sofia cana kwatse umuriro no gucana ubwo byose irabyumva cyangwa iporogaramu yo gute ni ukuvuga ngo iriya sofia ifite buriya yakozwe mu byiciro bigiye bitandukanye ifite nayo imyumvire yayo icyo waporogaramyemo n'ijwi bivuzeho nicyo yumva kuko atari gutyo bigenze wagiye umuntu yajyana mu rugo ugasanga abana biriwe bayicokoza umwana akavuga atazimya birangombwa yuko iyo ugiye kuyijyana ubanzaga porogarama ninde uzajya watsiye sofia yarangiza akaruza uzajya uyatsa yahinduka nawe ugahindura sisiteme kugira ngo itaba yadahari
abaye adahari wowe ushobora gusettingamo n'amajwi atandatu atandukanye kavuta uyu nguru yayatsa uyayatsa ariko uyu ntabyemerewe wenda urumva nk'ubu ngo umuntu ayiko yahangaye mwamusettingiye ariko wenda afite umukozi kandi umukozi n'uteka kandi umukozi arashobora kugenda akazi undi bigombera ko umuntu agaruka ahangaha hari uburyo umuntu ashobora kuvuga ngo niba yigejeje iwanjye nanjye nshobora kuyisettingira ipanzite turayimwereka iyo agiye kugenda tumubwira uko izakora tukamubwira nuko nawe azajya yisettingira akaba yabikora ikorana na telefone gute ikorana na telefone no kuvuga ngo ikoresha internet hariya harimo na sim card nayo ubwayo kuburyo ahantu waba uri hose ku isi ushobora kuyikoresha nkaririya nkiriya Sofia mwabonye nako iriya sauna no kuvuga ngo wowe niba ari wowe ufite application muri telefone ukaba udahari kare madam akaba ashaka kota ni wowe umucaniraho waba uri hose ku isi aramubwira ati genda ashaka kota ko akabigusaba akajya muri telefone yawe ukamucanira yava amativa mu nzimirizo ubwo bitwara iminota ingahe ngo cyuhe twari iminota hagati ya 25 na 30 ubwo no kuzimya ni kuri telefone ni kuri telefone ndumva birabaje mutugarukire ku mbogamizi mubona abona kwita wenda nk'abanye innovators cyangwa abantu bafite udushya bagihura nazo mu gihe dufite ministeri yakabaye ishinzwe kuba yabikurikirana ni ministeri y'ikoranabuhanga no guhanga udushya ariko iyo urebye hanini usanga ku kintu kijyanye n'ikoranabuhanga bakiri bakeya mubona imbogamizi zigihari zihe ku bantu nk'amwe imbogamizi igihe mbona yenda ku giti cyanjye ndasinzi niba abandi ariko bayifata imbogamizi no guha umuntu ngo ushinzwe iki kintu nawe ubwo icyo kintu atakize cyangwa atagikunda ntabwo uzabwira umuntu ngo ashinzwe ibintu bya innovation nawe ubwe nta kintu cya innovation yigeze akora ngo yumve ukuntu icyo kintu kivuna kivuna umuntu kuko iyo uri gukora ikintu biba bimeze nk'aho ari umubyeyi utwite iyo ubonye ubyaye urishima ariko kubwira umuntu ngo nashinga bino bintu nawe ubwe icyo kintu atakiyumvamo ntahantu byava ntaho byagera kubwira umuntu utarakinye umupira w'amaguru cyangwa utaranabyize ngo genda uyobore ikipe ntago bikunda abibona nk'ibintu biri aho ngaho byoroshye kuko niba ugenda ukabwira umuntu ukamuha igikoresho cyagutwaye imyaka itatu uri kugitekereza agahita akubwira ati ufite ikibazo gikomeye cyane ati umutwa ufite ikibazo gikomeye cyane ati ibintu bivana hangahe agenda ibi ntago bikora bigihore bijyane ugasanga ibyo bintu abitesheje agaciro ubwo rero ko bidakenewe ko wabikoze nabi ko hari imyumvire ibihari yo kumva yuko twebwe abanyafurika nta kintu dushobora kuba twakora mu bintu birebana na tekinoloji akumva ko niba ikintu kivuye mu Rwanda icyo kintu kidashobora gukora ntago bikunda akumva ko icyanditseho made ibindi bihugu by'Uburayi cyangwa muri Aziya ari cyo kigomba gukora nyamara ugasanga ibyano mu Rwanda byo bishobora kuba binakomeye kurenza ibyo ngibyo iyo myumvire irahari rero biriya bigo bishinzwe aba bantu bafite impano byagakwiye kuyoborwa n'undi muntu ushobora kuba yarumvise akababaro ko kuba wakora impano ntiyakira nibwo yategwa amatwi umuntu akamwumva ibyo bintu ko bishobora guca intege umuntu wari ufite ako gashya yatekerezaga guhanga cyangwa se yateganyaga umuntu ntashobora kugira impungenge ko wenda namwe nimuramuka mubonye leta izo ministeri n'ibindi bigo byakabaye bibafasha mu rwego rwo kuzamuka no kumenyekanisha ibyo bikorwa ishuri naryo rishobora kuzacika intege mukavuga muti turabiretse mwebwe itandukaniro niriye itandukaniro twe dufite ubu ngubu kwerekana ko ushoboye icyo ni kimwe no gukora ikintu gikenewe nacyo ni ikindi ibyo kwerekana ko dushoboye ibyo ngibyo twamaze kubona ko tubizi dushoboye iki kigo hirya no hino hari impano zitandukanye ubu ikintu twege turi kwerekeza no kureba ngo niki abantu bandi bashaka twe dushobora kuba twabakorera kugira ngo nabo bantu yenda bashobora gutesha agaciro ikintu wakoze ariko kuri ku isoko ry'umurimo kiba gikenewe ibyo ntabwo byaduca intege murabonye ko tutagiye kugenda dukora ikintu gishobora kuba cyakenerwa n'abantu bitumara gukora ibintu bikenerwa n'abantu gucika intege ntabwo bizabaho ahubwo gukomeza twerekana ni nabyo nsaba yenda urubyiruko cyangwa abandi bantu gukomeza werekana ko ushoboye gerageza kwerekana ko ushoboye ariko werekana n'ikintu gikenewe muri sosiyete ubuhinzi n'ubworozi muteganya gutanga muhe musaruro kugira ngo muhe mwazanamo ibyo koranabuhanga mu buhinzi n'ubworozi nabyo twabitekerejeho mwabonye nk'umusore wakoze iriya termometre ipima ubu turi kwerekeza ko inka zawe niba ufite ifamu
irimo inka 200 yose ushobora kuba ushobora kuzinyuza ahantu hamwe iriya thermometer kabira hari bakavuga bati yende inka ifite nomero 212 nyiraza gahita bibona akabona kuri telefone ko ari inka ifite ubushyuhe bwishye ifite umuriro mwishye agahita avuga ati mu nka zanjye hari nk'irwaye kuko kimwe mu bintu biranga ko ikintu kirwaye harimo umuriro ku buryo inka ishobora kunyura ahantu aho zagenewe kunyura zikaba dushobora guhita dupima umuriro wazo bigahita bitanga amakuru kuri nyirazo cyangwa kubishinzwe agahita amenya ngo muri zino nka harimo itungo rishobora kuba rifite ikibazo ubwo rero turateganya ko mu bintu birebana nibyo bintu by'ubworozi ibyo byakunda ikindi hari ibintu turi kugerageza urabona hari ibintu ugenda ugasanga yena nk'abana cyangwa abandi bantu birunze mu muceri bari gutera yenda inyona amabuye bari kugira gute ugasanga abantu barenga 40 barahonga bari gutera amabuye muri wa muceri turifuza ikoranabuhanga bashobora gukora akantu kazenguka muri wa muceri kabuza zanyoni umuntu adahari kuyo gashobora kuba kabikora kakabuza zanyoni ko zona kandi iyo uteye ibuye uba wishe ikiremwa iyo nyoni ariko ara kandi gashobora kuba kabuza zanyoni kandi kagira icyo kazangiza tugana ku musozo mugira ikintu mwabwira leta rwego rwo kugira ngo bibe hafi abantu bameze nk'amwe baba innovators natwe turababara hari abatugana umwana kazazanye gatripira ari kugasanga birangiriye nta kintu ufite uri birangiriye ku mugambi nkoranyambaga abantu bavuga bati wakoze ibintu byiza ariko bikarangira kuvuga ngo abantu bamushinye ku mugambi nkoranyambaga bikarangira gutyo hari n'ibyo twagiye nkangera ibi nasuye muri IPRC ya Kigali yo za Karongi umwana akaba yarakoze ikintu kiza ariko ari ku ishuri ari na materiale z'ishuri yakoresheje ariko bigaragaza ko abonye uburyo n'umundi yagikora ariko bikarangira niba ari amanota ku ishuri barayamuhaye yagera hanze akabura support bikarangira nta kintu bitanze mu musaruro ikindi twasaba leta no kubanza ikemera yuko ikemera ko hano mu Rwanda harimo ubumenyi impano n'ibitekerezo biri gupfusa ibyo niba mara kubimenya bazaba bati ibyo bintu none tubikusanye gute wa mwana wakoze kiriya kintu kigakundwa agahita agenda kibagirana byagenze bite byagakwiriye gukora ahantu abarizwa nk'uko ikipe y'umupira bafata abantu bose baze gutera umupira bakabakusanyiriza ahantu bakabaharokare bakavuga ati mu bantu 18 tugiye gukuramo abantu 11 bajya gukora ikipe bajye guhangana n'indi kipe byagakwiye ko abantu bava hirya no hino bagakusanyirizwa mu kigo kimwe barangiza noneho hagatoranywa muri abo bantu bitewe n'ibibazo biba biri mu gihugu niba ari by'ubuhinzi niba ari by'ubworozi bakavuga ati ya kipe imeze gutya turifuza iki kintu yuko mutirebira ko gishoboka niba ari kizo nyoni niba ari kizo nkazishobora kurwara niba ari kimirima niba ari cyo amazi kuko urabona nka nyabarongo nkariya hari ibitekerezo dukunda nyine kwicara tukabivuga nyabarongo ubwayo ushobora kuvana amazi aho kugira umuntu amanuke ku hejuru ku musozi aza kuvoma nyabarongo ifite imbaraga zisunika byo ubwayo yakwisunikira hagakoreshwa n'izuba ubwo bushobozi bw'izuba izo mbaraga amazi nyabarongo ikizamura amazi y'ubwayo ari yibyikoresheje bikazamuka ikiriho rero twasaba leta nizo nibyo bigo biri mu nshingano zabo no kubanza kwegeranya abo bantu akaba umuntu ufite impano nkuko tuvuga ngo dufite ikipe y'umupira y'igihugu hagakwiye kuvuga ngo hirya no hino izo mpano zikusa bakareba ngo si umuntu kuko arashoboye yakina muri iyi kipe y'impano bakareba babona atabishoboye yendera byiganye cyangwa arayibonye kuri internet kuko ikintu kikurimo kiba kikurimo kitakurimo ntago kikurimo basanga ari ibintu yagiye akajya gukopera akavamo ariko wa muntu ushobora kugenda hanga udushya ntacikanwe nawe ni umuntu ushobora guteza igihugu imbere.